karere ka Kicukiro nka kamwe mu turere dutatu tugize umujyi wa Kigali. Navuga ko umugore turimo twizihiza umunsi mpuzamahanga w'umugore muri uyu mwaka wa 2021, umugore muri rusange ageze ahantu hashimishije. Agaragara mu nzego zose ari zifata ibyemezo ariko ari n'inzego z'imiyoborere nk'akarere ka Kicukiro. Rero duhereye no kuri iyo shusho y'imiyoborere, dusanga umugore mu karere ka Kicukiro ahagaze neza. Twanahera no mu nzego z'ubuyobozi zitandukanye. Nk'iyo turebye mu buyobozi bw'imirenge, dusanga 50% y'abayobozi y'abanyamabanga nshingwabikorwa b'imirenge, 50% n'abagore. Byumvikana ko na 50% basigaye ni abagabo. Icyo ni ikintu cyiza cyo gushimirwa. Twareba no mu buyobozi bw'utugari, naho tugasangamo abagore bangana na 37%. Iyo mibare ubwayo wenda dushobora no kumanuka tukagera hasi mu buyobozi bw'umudugudu, nubwo mu bakuru b'imidugudu tutaragiramo abagore benshi ariko nabo barimo. Bangana na mayozi midugudu dufite abagore bangana na 19.5%. Kuba ubwabo bahari ntanavuze mu nzego zacu zikurikirana z'ubuyobozi, guhera ku mudugudu, akagari, umurenge ndetse no mu buyobozi bw'akarere, aho naho dusangamo ishusho y'abagore. Navuga ko kuba abagore bayoboye guhera mu nzego zo hasi bahagaragara mu buyobozi batanga umusanzu wabo, ni ikintu cya mbere kigaragaza ya ntambwe umugore amaze gutera ariko akura ku miyoborere myiza igihugu cyacu gifite, yubakira ubuyobozi ubushobozi abagore, ibaha icyizere nabo bakakigirira, inabaha umwanya wo gutanga umusaruro. Narazunguzaga ariko kuzunguza nkabona nta kintu bimariye. Ndavuga nti reka ibyo byose bwo mbona nta gishoro nsigaranye, reka njye gusaba akazi njye mbona uko nishyura inzu. Narabikoze ndaza nahakoze amezi abiri, kwezi kwa gatatu ahita abangira Feri Komanda uyobora umudugudu wose. Nabashije kwishyura inzu, mbasha kurya, mbasha kwishyurira abana banjye amashuri. Mfite abana babiri, mfite umwe wiga segonderi muri 9, mfite n'undi wiga muri primeri mu wa gatatu. Turajya mu rugo nkishyurira abana nkabona iniforme. Ubumaze kugura televiziyo kuko mazemo amezi 9, naguze televiziyo 2020 ndayifite mu rugo iwanjye. Iterambere ryanjye mu karere ka Kicukiro, urareba tuba turi gukora hano nk'aba youth volunteer. Ubusanzwe twari tuzi yuko iyo mirimo ari iy'abasaza bacu, ariko twebwe nk'abari n'abategarugori, njye ku bwanjye kuba ndi gutanga umusanzu ku karere kacu ka Kicukiro mu kurwanya COVID biranshimisha, kuko n'intambwe nateye muri njyewe. Yego, navuga ko ni igitego koko. Turabafite abagore bakora mu irondo ry'umwuga, turabafite abagore bakora muri daso, turafite abagore bari mu nzego z'umutekano zitandukanye, yaba urwego rwa polisi ndetse n'urwego rw'ingabo z'igihugu. Ariko kuba umugore atinyuka akajya mu irondo, navuga ko ni umusaruro ushimishije wo kubakira umugore icyizere. Kandi icyo nashima ni uko abagore dufite muri izo nzego zigaragara ubundi nk'aho yari imirimo ihari w'abagabo, ariko abagore uyu munsi bayirimo bitwaye neza mu kuzuza inshingano zabo, haba mu mwuga w'irondo ry'umwuga, haba muri daso, haba no mu zindi nzego z'umutekano. Abo bagore turashima ko rwose umusaruro wabo uragaragara. Nitwa Uwanyirigira Beatrice, ndi mu murenge wa Kigarama, akagari ka Bwerankori, mu mudugudu wa Kabutari. Turi itsinda ry'abagore 30 biteje imbere.
iryo tsinda rikaba rifite izina ryitwa isoko y'umuco. Nk'uko iryo zina ribivuga rero twashatse gutsimbarara ku muco wacu. Ariko tubifashijwemo nanone n'ubuyobozi bwatubwirije kwibumbira hamwe udushishikariza gukorera hamwe kuko imbaraga za benshi burya atari nk'imbaraga z'umuntu umwe. Twaje kubyumva rero abagore bari baraheze mu ngo zabo amatiko ari menshi mu rugo bahora bashwana n'abagabo ngaho umunyu washize ngaho igitunguru cyashize ibyo byose ari ukwaka umugabo umugabo nawe agata umutwe ugasanga amakimbirane induru mu ngo ugasanga zira ni nyinshi ndakubwiza ukuri ko wenda navugira cyane cyane rwose Kicukiro umugore wahahagaze rw'ubwuma ari ugucyarakeye ari umutima arawufite ni nayo mpamvu nkubwira iryo tsinda ryacu isoko y'umuco naho twicaye aho ngaho ntabwo tuvuga gusa kuko dutangira no kuvuga twibukiranya uko ingo zubakwaga ugasanga rero mu by'ukuri ari n'uburere bw'abana tubugezeho urumva rero yuko duhagaze neza duhagaze bwuma rwose ntabwo tujegera kandi noneho buri mugore wese aratinyuka akavuga ikintu nabwira abagore bagenzi banjye mana yanjye niba hari umugore ukitinya aho uwo ngo arimo kwibabaza arimo no kwidindiza ndababwira guhaguruka bagakura amaboko mu mifuka bagakora kandi bagakorera hamwe kubera ko imbaraga za benshi burya ntago ari nk'imbaraga z'umuntu umwe igitekerezo cy'umuntu umwe ntago ari nk'igitekerezo cy'abantu benshi nibahaguruke bibumbire hamwe batinyuke bakore byose ibyo byose rwose bimara ibindi ibibazo byose umuntu agira mu rugo nanjye nkaba ndi umudamu wabaga mu rugo ntagira akazi ntagira ikintu nkora nyine ntunzwe no gusaba nyine kuko urumva iyo umuntu ari mu rugo nta kintu akora abasaba muri make ariko ubwo twaje kugira amahirwe hari umudamu wari umukuru w'abunzi hano mu kagari ka Niboyi yari perezidante aza gufata abadamu nyine batagira ikintu bakora arabacuruzaga agataro hari abicuruzaga nyine mu buzima busanzwe abashyira hamwe amaze kubashyira hamwe rero ubwo twahereye ku giceri cy'ijana kwizigama igiceri cy'ijana tumaze kujya twizigama tugenda tuzamuka buke buke tumaze kuzamuka tuva ku ijana tugera kuri 500 ubungubu duhereye kuri cya giceri cy'ijana ubuzima bwarahindutse ntabwo tugitanga cya giceri twakivuyeho ahubwo ubu twarazamutse umuntu ageze ku mugabane w'2000 niyo turebye byonyine imibare y'abagore uyu munsi akarere kamaze gufasha muri ibi bihe bya covid kandi abo dufasha ni abari basanzwe n'ubundi bakora ubucuruzi ariko wenda bakaba bari bwarahungabanye kubera ibi bihe by'icyorezo turimo cya covid ariko nk'iyo turebye imibare y'abo turimo twubakira ubushobozi kugira ngo basubire mu bikorwa byabo bongere bakore biduha icyizere ko abagore muri Kicukiro bayobotse ubwo bucuruzi bwabo buciriritse bwaba n'ubucuruzi bwisumbuyeho buhanitse ariko duhereye nko ku bucuruzi buciriritse dufite umufatanyabikorwa witwa Give Directory umaze gukorana n'akarere ubu abagore basaga 5,680 bamaze guhabwa inyunganizi ibafasha gusubira mu bucuruzi buciriritse aba ni babacuruzi bacuruza mu isoko babandi baba bafite amasoko aciriritse bakoreramo ariko bikagaragara ko bwari ubucuruzi bwabo bwari bwarahungabanye kuba rero tumaze kugera ku bagore 5,680 turimo dufasha kongera gusubukura ubucuruzi bwabo mu karere kose urumva ko uwo mubare urashimishije ariko si ibyo gusa tugira na gahunda ya gira ubucuruzi nayo dufasha abagore ari abatangije ubucuruzi bushyashya ari n'abandi bashaka ko ubucuruzi bwabo bwisumburaho muri uyu mwaka naho iyo gahunda imaze kwitabirwa n'abagore 818 ibyo byose rero iyo ugiye ubihuriza hamwe na ba bandi batanahawe n'inyunganizi bakomeje kwirwanaho kandi imirimo yabo igakomeza ikagenda usanga ko ubucuruzi buciriritse ndetse n'ubucuruzi bwisumbuyeho abagore baburimo kandi bagerageza gukora uko bashoboye ngo biteze imbere ko abagore muri Kicukiro ishusho y'umugore yaragaragaye cyane muri uru rugamba turabashimira rwose cyane yaba ari mu nzego z'abagore mu nama y'igihugu y'abagore ari abari mu badufasha mu bikorera haba ari abagore mu miryango itegamiye kuri leta
ariko tunashimira ihuriro ry'abagore bavuga rikumvikana batuye mu karere ko muri Kicukiro nabyo nanakubwira ko ari agashya muri Kicukiro dufite iryo huriro abagore bakora mu nzego zitandukanye abagore bamaze kwiyubaka bararebye basanga hari umusanzu bakwiye guha karere bashyira mu ihuriro aho bajya inama bakareba n'ikihe kibazo twaganiraho iryo huriro rero naryo ryatanze umusanzu ukomeye muri ibi bihe haba muri bwa bukangurambaga navuze ariko no guhangana n'ibindi bibazo bigenda byugariza umuryango harimo iki ngiki cy'isambanwa ry'abana harimo icy'abangavu baterwa inda icyo nacyo iryo huriro riragihagurukira kandi rigatanga ubuhamya naryo turarishimira ubuzima bw'umwana wabyaye n'umwangavu ntabwo ari ubuzima buba bworoshye ariko ibyo byose byanteye gukora cyane hamwe nkoresheje n'amahirwe u Rwanda rwacu ruhereza umwana w'umukobwa mbasha kwiga neza niga leadership ndagraduatinga hanyuma mboneraho umwanya uhagije wo kuza nkaba muri community nanjye nkita kuri wa mukobwa w'umwangavu umwana wabyawe n'umwangavu ndetse na wa wundi ufite ubumuga runaka cyangwa se indwara zidakira nkubwira ko nubwo izo mbogamizi zihari kuba yarabyaye akiri mutoya cyangwa se afite indwara zidakira kandi ari n'umukobwa bitatuma agera ku nzozi ziwe yitwa Nyirakanyana Mediatrice nkaba ndi umwe mu banyeshuri mba Nyampinga ushoboye tukaba dukoramo ibintu bitandukanye hari ubudozi buri kintu cyose uko tubonye kiraka turakora tukagurisha tukiteza imbere murabona nk'iyi jipo amakabutura y'abana abana turabafite ni nabo batuma tugeze aho tura ubu ngubu kubwo kuba uri umuvandimwe garanse yaratwitangiye kadukura mu bwigunge tukagira icyo twigezaho umwana uramudodera wabonikira kugakora ukagurisha ukagira ikintu wigezaho inkweto turakora murabona inkweto aha ngaha ubwo nuko duha design y'inkweto ushaka tugakora iyo ariyo yose tukagurisha ibikapu murabireba washaka wazana umwenda ukazana iryo ribaya tukakudodera n'igikapu cyayo byose murabona birahari 2008 mu kwa mbere mitanangira gukorana by'umwihariko n'abakobwa babyaye bakiri batoya tubana hamwe umunsi ku munsi tukaba tugeze kuri uno munsi dufite ino centre yacu yitwa Nyampinga ushoboye ikaba irimo irigisha abakobwa babyara iwabo 120 bariga umunsi ku wundi tukaba dufite n'icyumba twigishirizamo abana babo bakobwa tukanabagaburira mu rwego rwo kugira ngo turwanye imirire mibi mu bana babo ndetse n'abafite izindi ndwara zidakira tukabitaho by'umwihariko ubushobozi rero kugira ngo ibi byose mbigereho ni uko nagize amahirwe yo kuba nkorana n'ubuyobozi bukanyumva bukumva igitekerezo cyanjye bukagishyigikira nk'umwana w'umukobwa ukiri muto ufite inzozi zo gufasha abandi mbona inyubako aho gukorera mbona n'ibindi bitandukanye nkomanga ku miryango ahantu henshi hatandukanye mbona imashini zo kubigishirizaho tukaba turi kwiga kudoda tunadoda imyenda tuyigurisha dukora n'inkweto mu bindi bikorwa dukora umunsi ku wundi twigisha abana bo mu bigo by'amashuri kugira ngo koko turwanye inda zitateganyijwe dukumire ikibazo kitari cyabo garasi yadusanze bamwe mu mihanda abandi mu busambanyi mu buzima nta n'umwe wavuye mu buzima bwiza nta n'umwe waje kuko anezerewe yaje kuko ababaye noneho akaba ikintu cya mbere yagiye adukorera ni ukubanza kutwumva yamara kutwumva akatugira inama bya bindi twari turimo bibi tukabireka ugiye kubijyamo agakumirirwa kure ntagira umuntu usubira mu ngeso mbi niba ari indaya uburayi ukabureka ukumva uranabwanze n'ubonye ubukatiramo kuko ufite igitekerezo cyabwo ugahita ubumukuramo njye biranshimisha ku bwanjye iyo mbona ko duhabwa agaciro nk'abasaza bacu kuko kera ntago twahabwaga agaciro ariko haba mu bwubatsi haba mu bukanishi haba mu bashoferi twisangamo nta kibazo njyewe birashimisha iyo duhabwa agaciro nk'abasaza bacu
Ubutumwa rero natanga na butanga mu byiciro mbere na mbere ni ugusaba abagore gukomera ku ndangagaciro z'umuco nyarwanda. Ubutumwa dufite nk'abagore, ubutumwa igihugu kiduha, icyizere igihugu kitugirira, tukomeze tukijyaze umusaruro. Ubundi butumwa natanga na bugenera abagabo, kuko umugore n'umugabo barakeneranye, buri wese akeneye undi. Abagabo rero bumve ko nabo bafite umukoro wo gukomeza gushyigikira umugore, haba mu kutinyura abana b'abakobwa mu burere babaha. Umwana w'umukobwa atinyurwe ko ashoboye mu kwiga. Umwana w'umukobwa ntiyumve ko hari amasomo agenewe abahungu n'agenewe abakobwa. Ariko ibyo kugira ngo umukobwa bigereho, akeneye gutinyurwa akiri muto, akubakwamo icyizere nawe akakigirira. Abagabo rero turabasaba ko nabo bakumva ko bakenewe muri izo mbaraga, bakeneye ko umusanzu wabo ukenewe mu kwigisha abagore, mu kubaha icyizere, mu kubashyigikira, ariko no gushyigikira abana b'abakobwa bakiri n'abatoya. Nkasoza ubutumwa mbuha urubyiruko muri rusange, iby'igihugu kigezeho nibo bazakomeza iyi mihigo. Urubyiruko rero narwo hagati yabo abahungu n'abakobwa bace umugozi w'ibibi biba mu muco nyarwanda. Umuhungu yumve ko ntacyo atakora, umukobwa yumve ko ntacyo atakora, ntihabe ibibatandukanya cyane cyane mu bitanga umusaruro. Ahubwo bashyire hamwe nk'urubyiruko, biyubake, bubake igihugu cyacu, kikomeze kibe ikirenga aho kigeze n'uyu munsi. Numva ari ubwo butumwa butatu natanga muri uyu mwaka, twifuza ko umwaka utaha mu kwizihiza umunsi nk'uyu nguyu tuzaba dufite ibirenze iby'uyu munsi dufite. Murakoze cyane.